Mache igiye gutangira ariko hari abantu bano bo mu Burundi babaturanye hari nabandi bo muri Congo ariko hano dufite abasemuzi bashaka kuvuga mu Kirundi nabandi muri Ngara ushobora kubabwira uko babwira uko mache yihagaze ngaye nakoti abana kate na Rwanda nagone kuna nakati noko nani wana makipe nari asi company to bekiti angwana nde si company okobeti nani bikoi Sachi to tokomona nde chipe nde oyo tokomi awa ko kutara nde wana naniyo naniyo ngaye nani jina yangu ngaye nazangwa tara nakomi ko kokomona nani wana nde chipe ya siko wana Nyakuba Samuel nawe wabwira abaturanyi ba hariya mu Burundi hari benshi bageze hano kureba kwihera ijisho iyi match ugize neza mushinga nawe nukuri ndakugwisa ukuri ko iyi match niko ndayiraba iragumye nukuri iyo navuye hari hakuja iwacu numwe n'ikipe ya Vitaro irambwira ati genda uturabire ingeni bajya bakinyi bameze turabariko bararondera kuza kuguramo abakinyi nkabagera kuri batatu barafise rero amakuru akomeye cyane ko ari ufite abakinyi babahanga so icyo nakubwira cyo umumenyereza wacu bamwita Zubeda akazina kiwe kagatazirano Zubeda uno umumenyereza akomeye cyane arafise ni mamya ushobozi yo mu Budage ariko ubujyo twiteguye match so nibwo nakubwira ko turi karume cyane kuri akote yacu ndakubwiza ukuri dutegereze rezilita za match hanyuma niko naza kukubarira ingene ibimeze n'ukuri ntangorane dufise hari numu mama hano waje gushyigikira ikipe ya Sikoyi mama wewe washobora nawe usanzwe uri umufana ukomeye yemwe ba ndo umufana ukomeye nkundi ikipe iyo mbonye abase bari gusimbuka ni ntekereza imwe byacu bya kera dusimbuka tujya gushaka udukwikera iyo mbibonye nanjye numva naza nkabagumamo naye nkareba we nkiyongera ngacinya nkumva nkomeyemo nkabyumva turayibona uri umukunzi ukomeye kuko umwanya watwaye uza hano umwanya wirengagije byinshi ubu twizere iki hano iyi kipe waje gushyigikira mwizere ko iyi kipe yemwe iratsinda ni ukuri iratsinda kandi ni itsinda mfite nayo icyo ndababwira kandi ni nkibabwira ndakuze hari n'umusaza hariya wambara intuzi hano mbona akunze kwambara intuzi ikirango hano kirango uri yakunda ikipe naye yavuze ngo arababwira akantu nimutsinda yemwe nanjye ndabashyigikiye naretse agasuka nagataye ariko naje hano gufatanya namwe reka tubashyireho n'akaririmbo k'ikipe hari abakinnyi mwaguze babiri aho bakinnyi tubitege iki mwitege ko abakinnyi bakomeye icyo nakubwira cyo nibanga rya match gusa kuri akote yacu nakubwiye ni karume tufite udusha twinshi turi bubaye ni safonti murakoze cyane wose kampani we uratsinde yesu uburyo urimpame uburyo urimpame uburyo urimpame urimpame ndabikoye urimpame uburyo urimpame urimpame uburyo urimpame urimpame nda kampani urimpame nda kambula uburyo urimpame urimpame uburyo urimpame uburyo urimpame uburyo urimpame uburyo urimpame urimpame ndabikoye urimpame ndabikoye